Red Blue JD. U Rwanda ni kimwe mu bihugu ku isi bibarizwaho amarushanwa y'ubwiza bujyana n'ubumenyi, maze hagatorwa umukobwa uhiga abandi mu bwiza mu bihe bigiye bitandukanye bakagenda basimburana. Mu myaka itandukanye mu Rwanda hagiye haba irushanwa ry'ubwiza mu rwego rw'igihugu, ndetse hagatorwa abanyampinga mu bandi bakambikwa ikamba, hanyuma bakanahabwa ububasha butandukanye mu bihe byabo. Abanyampinga bimikwa rero banahabwa amahirwe yo guhagararira u Rwanda mu marushanwa atandukanye y'ubwiza ku ruhando mpuzamahanga, maze bakabasha gukora ingendo shuri mahanga no gutara ubumenyi butandukanye. Irushanwa rya Nyampinga mu Rwanda kuri ubu rimaze kuba igikorwa gikomeye gihesha amahirwe abahatanira ikamba. Benshi mu baryitabira bakunze no kuba ari abanyamideli, bikaba rero binabahesha amahirwe yo kumenywa n'amakompanyi akomeye ashobora kuyifashisha mu kwamamaza, maze rero bikaba byabinjiriza mu buryo bwose butandukanye. Iri rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda rimwe na rimwe rikaba rikunze kutavugwaho rumwe, biturutse ahanini ko bamwe barishinja ko imico y'amahanga iganza umuco nyarwanda, abandi ariko nabo bakabigaragaza nk'ibidafite icyo bitwaye, cyane ko n'ubundi kino gikorwa cyo gutora Nyampinga gituruka mu yindi mico atari igikorwa kamere cy'abanyarwanda. Uyu munsi rero iyo umukobwa ahawe ikamba hanyuma akitwa Miss Rwanda, birumvikana ababaye icyamamare cyangwa se umusitari. Igikorwa cyose akoze yaba bizi cyangwa se atabizi kiba kiri mu izina rya Miss Rwanda. Uretse na Miss nyirizina n'uwitabiriye amarushanwa wese, kuko kenshi usanga mu mazina haranamaze kujyaho izina Miss, usanga nayo ibikorwa akoze bikurikirwa cyane kubera gusa yuko yitabiriye ano marushanwa. Kugeza uyu munsi tuvugana rero warabyumvise yuko Miss Mutesi Aurore Kayibanda yatandukanye n'umugabo we, uyu nguyu rero akaba yarabaye Miss Rwanda 2012. Nubwo ari we urimo kuvuga cyane kuri ubu, nyamara buri mukobwa wese mu babaye ba Miss Rwanda ari inkuru zidasanzwe zagiye zibavugwaho, yaba inkuru nziza cyane, inkuru zitunguranye cyangwa se nanone inkuru mbi umuntu adashobora kwirengagiza. Reka muri kino kiganiro dusubiza amaso inyuma, hanyuma turebere hamwe buri mu Miss wese wabaye w'u Rwanda, ndetse n'inkuru zidasanzwe zagiye zimuvugwaho mu bihe bye cyangwa se na nyuma y'ibihe bye mu bihe bitandukanye. Nguhaye ikaze ukaba ugiye kubana nanjye Abayo Yvette Sandrine. Urashaka ufite ubwiza, ufite ubumenyi, uco nyarwanda. Nubwo Nyampinga wa mbere w'u Rwanda wamenywe na benshi ari Bahati Grace, nyamara ariko amateka yerekana yuko mu mwaka w'1910 hari ba Nyampinga babiri batowe n'Abadage. Umusizi akaba n'umwanditsi w'ibitabo bivuga ku mateka y'u Rwanda ariwe Nsanzabera Jean de Dieu, mu gitabo cye yise Imizi y'u Rwanda yashyize ahagaragara mu mwaka w'2013, yagaragaje yuko abakoloni b'Abadage aribo batoye bwa mbere abakobwa b'Abanyarwandakazi barusha abandi ubwiza mu mwaka w'1910. Nta mazina y'aba bakobwa cyangwa se andi makuru atomboye Nsanzabera atanga, gusa ariko agaragaza ifoto iriho abakobwa babiri batowe, bakaba rero ngo aribo barushaga abandi uburanga. Biramutse ari ukuri 100%, abangaba baba aribo babaye ba Nyampinga ba mbere b'u Rwanda, wenda ariko nanone babashije kumenyekana. Mu mwaka w'1991 rero hari amakuru yavuzwe yuko nanone hatowe Nyampinga w'u Rwanda. Mu mwaka w'2017 ejo bundi hari inkuru yatangajwe yavugaga ku mukobwa witwa Nubuhoro Jane wavukaga Indera mu mujyi wa Kigali. Umusaza witwa Mudahunga Jean Marie yahamije yuko mushiki we yabaye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'1991. Ngo ni mu birori rero byabereye muri Hotel Merdier, ubu ngubu bisigaye yitwa Maraso Umubano. Icyo gihe ngo Nubuhoro Jane ajya gutorwa akaba yarigaga muri Groupe Scolaire Notre Dame du Beau Conseil Byumba. Nubuhoro Jane akaba yaraje kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Bivugwa yuko rero yitabiriye amarushanwa y'Nyampinga mu Burundi mu mwaka w'1992 ubwo ari mu buhungiro, ariko kandi akaza gutorwa mu bisonga. Iyi nkuru ya Nubuhoro Jane ikaba yaraje kumenyekana nyuma y'indi yari maze iminsi ivugwa ubwo witwa Uwera Dalila nawe byari byavuzwe yuko ari wabaye Nyampinga wa mbere w'u Rwanda. Ayo makuru ya Nubuhoro Jane yamenyekanye nyuma y'igihe kinini abantu benshi bazi yuko witwa Uwera Dalila ari wabaye Nyampinga wa mbere w'u Rwanda. Uyu mukobwa byavugwaga yuko yatowe mu Kuboza ku mwaka w'1993, maze yitwa Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'1994. Mu biganiro ubwe yagiye akora mu itangazamakuru yavuze yuko ari watoye nka Nyampinga wa mbere w'u Rwanda ku nshuro ya mbere. Uwera rero icyo gihe ngo akaba yarahembwa 50,000 by'amafaranga y'u Rwanda, ahabwa amasabune ndetse n'ibindi byari byatanzwe n'abaterankunga. Uyu mukobwa nanone nawe ashidikanya yuko ari wamenyekanye kuruta mugenzi we,
byanatumye no kuba yakwitwa Miss wa mbere w'u Rwanda ari bimwe mu bintu byakozwe cyane. Usibye ibi ngibi rero, mu bindi byavuzwe kuri uyu wamenyekanye nk'uwabaye Miss Rwanda wa mbere uzwi nk'Uwera Dalila, mu biganiro yahaye kimwe mu binyamakuru bikorera mu Rwanda, yahishuye andi mabanga y'urugo rwe, aho yamirije abanyamakuru yuko yamaze gutandukana n'umubirigi bari barashakanye, gusa ariko ahita yirinda kugaruka ku cyo bapfuye. Muri uwo mwaka wa 2017, Uwera Dalila akaba yarabwiye umunyamakuru yuko we n'umugabo we bari barabanye imyaka igera ku 8. Yaboneyeho kandi no kumara abantu amatsiko, avuga yuko bari bamaze imyaka 2 batandukanye, dore ko banamaze kubona gatanya. Kugeza ngaha rero mu buryo bwumvikana, ikigaragara cyo nuko ubwo wavuga yuko babaye ba nyampinga ba mbere w'u Rwanda, batoye mwaka w'1910 batowe n'Abadage, maze bakurikirwa n'uwitwa Nubuhoro Jane, baza gukurikirwa n'Uwera Dalila, ari nawe wamenyekanye cyane, amafoto yakaba anagaragara, ndetse nawe ubwe akaba yaraje kwemeza yuko yatowe nka nyampinga w'u Rwanda. Nyuma y'Uwera Dalila rero haje kuba jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, yangije byinshi cyane, aho byanatumye ibikorwa byo kwidagadura bisa n'ibibanje kwibagirana, maze igihugu kikabanza kubakwa n'abantu bakabanza gukira ibikomere byari byatewe na jenoside. Byategereje umwaka wa 2009 nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo nyampinga wa mbere w'u Rwanda nyuma y'iriya jenoside abashe gutorwa. Nyampinga w'u Rwanda rero watoye bwa mbere nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi akaba ari Bahati Grace, watoye umwaka wa 2009. Bahati Grace wegukanye rino kamba mu gihe ntabwo byari ibintu byoroshye, dore ko abanyarwanda benshi batandukanye batanumvaga uburyo igikorwa cya Miss Rwanda gishobora kuba, maze ngo agatorwa umukobwa uhiga abandi mu bwiza ndetse n'uburanga. Tugarutse rero ku bidasanzwe byaranze Bahati Grace mu bihe bye, nuko Bahati Grace yaje gukundana na Kate Kavuyo, maze bakundana urukundo rukomeye cyane ndetse ruvugwa cyane mu itangazamakuru. Abangaba bombi baje kubyarana mu mwaka wa 2012. Ni inkuru itaravuzweho rumwe, bamwe bati n'ubundi nta bya Miss, abandi bati ni gute Miss ashobora kubyara atarashatse, ariko abandi nabo nyamara bakamushima cyane, bakavuga yuko byibura kuba atarishoye mu bikorwa byo gukuramo inda ari ikintu cyo kwishimira. Bahati Grace yareze umwana we Muhire Nathan, ndetse kenshi akagaragaza yuko ari kimwe mu bintu byiza mu buzima byamubayeho, na n'uyu munsi akishimira. Yaje kandi kubona akazi keza, uyu munsi akaba akora mu nzego z'ubuzima. Mu kiganiro yigeze kugira n'umunyamakuru Alice Udi kuri Instagram, yavuze yuko impamvu yatandukanye na Kate Kavuyo ari uko yabonaga bari badahuje icyerekezo, ndetse ngo nibihe bisubiye inyuma ntabwo yakwemera gusubirana nawe. Mu magambo ye yaravuze ati, nabwo nabyemera kuko ntabwo ibyerekezo byacu byari bihuye, ati twari dufite ibyerekezo bitandukanye, ni nayo ntandaro yo gutandukana kwacu. Bahati Grace yavuze yuko kukurera umwana we wenyine byamugoye, ariko ubu ngubu akaba yaratangiye kubona umusaruro wabyo. Ati, abaza umwana wanjye babona yuko afite urukundo nubwo yaruhawe n'umubyeyi umwe. Ati, nakuze mfite ishyaka ryo kumva yuko ningira umwana nzagerageza kumugaragariza urukundo no kumuha ibyo akeneye byose. Ati, maze kumubona rero byansabye yuko nigomwa byinshi, ariko ntangiye kubona umusaruro wabyo. Mu mpera z'umwaka wa 2018, Bahati Grace byaje kugaragara yuko asiga afite undi muhungu bakundana. Uyu musore rero akaba azwi ku izina rya Pasi, aho Bahati yavuze ko ikintu yamukundiye ari uko yamukunze uko ari, kandi gukina uriya musore avuze akaba ari nacyo ahita akora. Kubyara kwa Bahati Grace ndetse no kujya muri Amerika kwe, ndetse nyuma akaza no gutandukana n'uwo babyaranye nawe Kate Kavuyo, ni imwe mu bidasanzwe wavuga yuko byaranze Miss Rwanda 2009. Nyuma rero akaba yaraje kumarana iryo kamba imyaka hafi 3, kugeza ubwo yaje gusimburwa na Kayibanda Mutesi Aurore mu mwaka wa 2012. Bwa mbere Miss Mutesi Aurore, uyu nguyu nyine wabaye Miss Rwanda 2012, niwe witabiriye bwa mbere amarushanwa y'ubwiza Miss Supranational mu mwaka wa 2013, aho icyo gihe yanze kwambara mu ruhame utwenda two kogana tuzwi nka bikini, maze bamwe mu banyarwanda baramushima cyane, ariko abandi baramugaya impaka ziba zose hagati y'abantu. Hari n'abavuze yuko kutitwara neza kwe muri ariya marushanwa byatewe nuko yanze kwambara bikini. Iki ngiki rero ni kimwe mu bidasanzwe byavuzwe kuri Miss Aurore icyo gihe ubwo yaragifite ikamba. Ikindi cyatumye agarukwaho cyane ni inkuru ibabaje y'urupfu rwa musaza Hirwa Henry witabye Imana aruhamye muri Muhazi. Benshi babajwe n'uburyo uyu muvandimwe we ari umwe mu bamufashije cyane ubwo yamazaga kujya muri aya marushanwa, maze agakora iyo bwabaga, aho byanaje kurangira mushiki we rwose atsindiye iryo kamba. Kayibanda Mutesi ni umwe mu babajwe cyane n'urupfu rwa musaza we, birumvikana
dore ko yari inshuti ye magara, aho buri gihe mu kwibuka urupfu rwe yagaragazaga kandi akinagaragaza yuko amukumbuye cyane. Iyi nkuru nayo rero ikaba ari imwe mu zavuzwe cyane. Nyampinga w'u Rwanda mu 2012 yongeye kuvugwaho cyane ubwo yajyaga muri Amerika, aho bamwe bavugaga yuko ngo yataye amashuri ariko abandi bakavuga yuko ngo agiye kuyakomereza muri kiriya gihugu. Urukundo rwe na Egide ni ikindi cyavuzwe cyane ubwo bari baramaze kugera muri kiriya gihugu, ndetse nyuma bakaba baranaje gusezerana imbere y'amategeko, maze amafoto yabo agakomeza gucicikana ku mbuga nkoranyambaga kandi bikagaragaza yuko bafitanye urukundo rukomeye. Mu minsi ishize ariko Kayibanda Mutesi yagarutsweho cyane, aho Nyampinga w'u Rwanda mu 2012 yavuzwe mu bitangazamakuru ubwo yeruraga ko urukundo rwe na Mbabazi Egide bari barasezeranye nk'umugore n'umugabo mu mategeko rwarangiye, ariko yirinda kugira byinshi abitangazaho. Yabitangarije mu kiganiro yagiranye na Lissu umaze iminsi akora ibiganiro kuri Instagram, ubwo yamazaga kuyimaza iminsi bivuga ku rukundo rwe na Mbabazi Egide ko rushobora kuba rwararangiye. Ni amagambo menshi Kayibanda yagize abitangazaho, gusa yavuze yuko ayo makuru ari impamo ko na Mbabazi Egide babonye urukundo rwabo rudashoboka, maze bahitamo kurushyiraho iherezo. Mutesi Aurore yavuze yuko amakuru arambuye azaba ari mu gitabo arimo kwandika, kizaba gikuyemo inzira y'urukundo mu buzima bwe ndetse n'urwa Mbabazi Egide bari barasezeranye. Mu mategeko rero banombi bari baramaze gutera intambwe binjiza kuba umugore n'umugabo, ko muri 2018 bari barasezeranye imbere y'amategeko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse Egide Mbabazi akaba yarambitse impeta Miss Aurore amusaba kumubera umugore, undi nawe arabyemera. Mutesi Aurore yaje gusimburwa na Akiwacu Colombe mu mwaka wa 2014. Miss Akiwacu Colombe nawe n'umwe mu Miss bavuzwe cyane, kimwe nk'uwamubanjirije yitabiriye amarushanwa y'ubwiza Miss Supranational yabaye mu mwaka wa 2016. Icyo gihe wariko akaba yaraje kwemera kwiyerekana yambaye bikini. Colombe yarakurikiye Sonia Gisa wabimburiye abandi, yarangiza akambara bikini nta na kimwe yikanga, ndetse icyo gihe Sonia Gisa akaba yaraje gutanga ikamba rya Nyampinga uhagarariye umugabane wa Afurika, aho byagaragaje nyine ko yitwaye neza cyane muri ariya marushanwa. Colombe nyuma yo kwambara bikini abantu baramwihaye cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ku ruhande rwe yeretse abamuvugaga yuko ahubwo kwambara imyenda iteye kuriya bitewe n'aho agiye cyangwa se agiye gukora uzabyanga, azababara cyane kuko azakomeza kubikora igihe cyose kuri we abona yuko ari ngombwa. Miss Akiwacu Colombe nyuma yaje kujya gutura mu gihugu cy'Ubufaransa, ndetse akomeza kugenda agaragara mu mafoto menshi yambaye bikini, akavugisha benshi aho bavugaga yuko uyu munyarwandakazi yataye umuco, ariko nyamara we agakomeza kubabwira yuko atunzwe n'akazi adashobora gutungwa n'amagambo yabo. Uyu Nyampinga rero unasanzwe akora n'umwuga wo kumurika imideri, akaba yarakunze kugaragaza yuko umuco utagaragazwa no kuba umuntu atambaye bikini cyangwa se yayambaye, ahubwo ku muco ugizwe n'ibintu byinshi birimo n'ururimi, ari nacyo kintu mu Rwanda barimo kwica cyane. Icyo gihe Colombe yaravuze ati, ntabwo kuri njye mbona yuko kugira umuco bisobanura ko umuntu yambaye bikini cyangwa se atayambaye. Ati umuntu ajya kuri piscine kandi ntabwo boga bambaye imyenda, boga bambaye bikini. Ati nongere mbisubiremo, ntabwo kuri njye mbona ko kugira umuco bisobanurwa no kuba umuntu atambaye bikini. Ati umuco harimo ibintu byinshi nk'ururimi. Ati biranababaje cyane ko turimo turarutakaza, ahubwo tugaha cyangwa se tugashyira umwanya mu bintu byinshi bitanafite umumaro. Akiwacu Colombe ni umwe mu Miss byavuzwe cyane yuko bafite ubwenge, kandi waneretse abakobwa benshi ko mu gihe ushaka kugera ku kintu utagomba kugendera cyane ku magambo y'abandi. Yaranzwe n'ibikorwa byo gufasha mu bihe bitandukanye, aho yakunze kubakira inzu abatishoboye ndetse n'abagizweho ingaruka na Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Akiwacu Colombe yaje gusimburwa na Kundwa Doriane wahawe ikamba umwaka wa 2015. Kundwa Doriane yaje muri aya marushanwa ari umunyarwandakazi uhagarariye intara y'Amajyaruguru. Uretse ikamba rya Miss Rwanda, yanegukanye ikamba ry'ufite igikundiro kurusha abandi ariwe Miss Popularity. Akimara gutorwa, we ntabwo byasabye ibintu byinshi, ahubwo byinshi mu bitangazamakuru byo muri Uganda byahise bitangira gusakaza inkuru ivuga yuko uyu mukobwa ari umunya-Uganda wahawe ikamba rya Miss Rwanda. Ibyo bitangazamakuru byavugaga yuko Doriane ari umunya-Uganda wavukiye mu gace kitwa Bugolobi mu mujyi wa Kampala. Byanditse yuko kandi Kundwa Doriane Nyampinga w'u Rwanda 2015 ngo nyuma kaho irino kamba azerekeza mu gihugu cya Uganda kwifatanya n'inshuti ndetse n'abavandimwe mu birori byo kwishimira rino kamba bizabera muri Springs Hotel mu mujyi wa Kampala. Ikinyamakuru cyitwa Red Paper cyo cyemeje ko Kundwa Doriane ari umukobwa w'umunya-Uganda ndetse ko n'amashuri ye yayigiye muri kiriya gihugu.
Nyuma y'izo nkuru rero nyina wa Doriane hamwe n'umuryango we baje kubihakana bavuga yuko umwana wabo ari umunyarwandakazi wuzuye, ndetse banatangazwa n'ibyo binyamakuru bya Uganda byitaga umwana wabo ukomoka muri kiriya gihugu. Doriane yongeye kuvugwaho cyane nyuma y'uko we n'igisonga cye Vanessa Hayisa basaga n'abahutazanya ku bagombaga kwitabira Miss Facepalm. Byatangiye rero ubwo abategura Miss Facepalm bangaga gutumira Kundwa Doriane, ahubwo bagatumira igisonga cye Vanessa Hayisa, ndetse n'agatangira kwitegura kwitabira iryo rushanwa. Muri uko kwitegura rero kwitabira iryo rushanwa, Vanessa yatangaje yuko ubuyobozi butegura ariya rushanwa bamwandikiye bamusaba yuko wabaye igisonga cya mbere ari we ukwiriye kuzahagararira u Rwanda. Vanessa yaravuze ati nijye bashaka yuko njya guhagararira u Rwanda, atabategura ariya rushanwa bandikiye abafashije Mutesi Aurore kwitabira ariya rushanwa, maze bamenyesha yuko wabaye igisonga cya mbere Miss Rwanda 2015 ari uzahagararira u Rwanda. Ati nabwo nabashije kumenya impamvu ari njye bahisemo, atariko nabyakiriye neza kandi niteguye kuzahagararira igihugu cyanjye neza. Gusa ariko mu buryo butunguranye ubwo Vanessa yiteguraga kwitabira ariya rushanwa, abantu benshi na Vanessa ubwo arimo batunguwe n'uburyo Kundwa Doriane ari we waje kuryitabira. Mu kiganiro kirambuye Vanessa yagiranye n'ikinyamakuru cyitwa Inyarwanda.com, mu magambo ye yaravuze ati nanjye nta kintu kinini mbiziho, hari umuntu wagombaga kunjyana wari unashinzwe kujyana Miss uvuye mu Rwanda, ati rero ni wari warambwiye yuko ari njye bahisemo. Vanessa yakomeje avuga yuko rero ngo we n'uwo muntu bakomeje kwitegura, ngo ariko bigeze mu cyumweru cya nyuma aza gutungurwa nuko nta matariki uwo muntu arimo kumubwira, ngo narangize yake konje ku kazi banatangira kwitegura uburyo baguruka mu gihugu maze bakagenda. Miss Vanessa abonye iminsi yegereje yashatse kumenya uko bimeze, hanyuma ngo uyu musore bagombaga kwitegurana kujyana. Vanessa abona nta kintu arimo aramubwira, ngo ahubwo uriya musore yamuciye inyuma maze ajya no kuvugisha Miss Kundwa Doriane n'umujyanama we, nabo basaba yuko bazajyana kandi ko batangira kwitegura. Ibyo ngibyo rero bikaba byaraje gutuma ari Kundwa Doriane witabira iryo rushanwa, maze Vanessa icyo gihe ahita asigara mu gihirahiro, nubwo ariko ku ruhande rwe yatangaje ko nta kintu na kimwe byamutwaye, kuko ahubwo ku rundi ruhande byari no kubangamira cyangwa se bikica akazi yari asanzwe akora ka buri munsi. Ikindi cyavuzwe kuri Doriane ni uko mu mwaka wa 2017 nyuma y'amezi 8 yerekeje mu mahanga, yanenzwe n'umwe mu bayobozi b'inteko y'ururimi n'umuco kubwo kuvuga yuko ngo yipfumuje izuru maze akishyiraho iherena kandi ngo bitari umuco nyarwanda. Uyu wari umuyobozi w'ishami rishinzwe umuco yavuze ko bidakwiriye yuko umunyarwandakazi yipfumuza izuru kuko ngo bitari umuco nyarwanda. Mu magambo ye akaba yaravuze ati mu muco w'u Rwanda ibyo bintu ntabwo bibamo, ati biriya ni ibintu byo mu muco wo hanze. Ati kera byavugwaga yuko ubundi umuntu upfumuye amazuru ari ingaruzwa muheto y'umuntu wabaga yayamupfumuye, ati ibyo rero mu muco nyarwanda ntabwo bibamo. Ikindi rero cyavuzwe cyane kuri Miss Kundwa Doriane ni uko nyuma yo kwerekeza mu mahanga yabaye n'uwitandukanye cyane n'abategura Miss Rwanda, ndetse akaba ari umwe mu ba Miss b'u Rwanda batakunze kugirana ubucuti bwimbitse n'abagiye babasimbura cyangwa se nanone nabo basimbuye. Uko kuvuga kwe kose ariko kukaba kwaraje gusa no kurangira mu mwaka wa 2016 ubwo yazaga gutanga ikamba kuri Miss Mutesi Jolly. Miss Mutesi Jolly nta gushidikanya n'umwe mu Miss w'abastari cyangwa se nanone bavuzwe cyane yaba ari ku ngoma ye ndetse na nyuma yuko atanze ikamba, dore ko nyuma ye hari aba Miss benshi cyane. Biragoye yuko ukwezi kwashira umuntu atumvise izina rye mu matwi ye, kuko nta gushidikanya n'umwe mu bakunze kugarukaho cyane bikomeye. Miss Jolly yatangiye kuvugwa ataranaba Miss Rwanda kuko ubwo bari bakiri mu majonjora, uburyo yivuze byakuriye benshi, atari uko gusa yakurikiranyaga ibisekuru bye, ahubwo n'uburyo mu bisekuru bye agaragaramo umwami. Mutesi Jolly yaranzwe no kwivuga kurimo kwihagararaho ndetse no kwigirira icyizere gihagije, kugeza ubwo benshi batangiye kubona yuko azaba Miss mu by'ukuri ataranamuba. Nyuma yo gutorwa rero kwe, inkuru yavuzwe cyane imbere y'izindi no kwitukuza. Byarakomeje kugeza ubwo mwaka wa 2016 yaje kubazwa ibijyanye n'uko kwitukuza, aho ibingibi yabibajijwe ubwo yari mu kiganiro n'abanyamakuru avuga ku rugendo rukomeye yari agiye kujya muri Washington mu marushanwa y'ubwiza ya Nyampinga uhagarariye abandi ku isi yose. Mutesi Jolly rero ubwo yabazwaga ibijyanye n'uko kwitukuza yagaragaje kutabyishimira namba, maze asubiza mu magambo avuga ati abasakaza ayo makuru hamwe n'abareba amafoto yanjye bakandura yuko nitukuje baca urubanza bagendeye ku myumvire yabo bwite. Yongeyeho ati ku bindi bibazo yarambajije kuvuga ku kwisiga wowe ubwawe ufite igisubizo, urambaje ngo nyeka yuko atari ubusembwa kuri Miss Rwanda kuko wabikoze ni umuntu umwe ku giti cye. Yongeyeho ati nurebagira uko afata umwanzuro we nk'uko undi muntu nawe aca urubanza ukwe, ibyo byose ni imyumvire ya buri wese, ibyo ni imyumvire ntacyo nabikoraho. Iby'uko Miss Mutesi Jolly yaba yarakoresheje amavuta yitwa umukorogo ashakisha ubwiza bw'inyongera ku ruhu rwe
byatangiye kuvugwa cyane akimara gutorwa nka nyampinga w'u Rwanda. Abagiye bamushinja ibingibi ahanini bavuga yuko inzobe ye yagiye ihinduka cyane kurushaho, bashingiraga ko akiri muri King David aho yize amashuri yisumbuye ndetse akinitabira rino rushanwa nyirizina uruhu rwe rutasaga inzobe nk'iy'umuzungu nk'uko asigaye asa ubu ngubu, ahubwo ngo byari imibiri yombi kandi yiganjemo igikara. Kwitukuza kwa Miss Mutesi Jolly ni imwe mu nkuru zagarutsweho cyane, yaba ari muri Miss cyangwa se na nyuma yaho, yewe kugeza na none ni kimwe mu bintu bigikunze kugarukwaho cyane. Ikindi kintu cyamuvuzweho cyane ni uko umuntu atakwirengagiza kubwo yerekezaga i Washington mu irushanwa rya nyampinga w'isi. Iri rushanwa ryanamuje n'abandi bakobwa bagera ku 120, ari we mukobwa wa mbere mu Rwanda wabashije kwitabira ririya rushanwa. Icyo gihe kandi akaba yaraje no kugera muri 24 bafite ubwiza kandi bufite intego. Icyo gihe rero nta gushidikanya nk'igihugu cyari kitabiriye ku nshuro ya mbere, Miss Mutesi Jolly akaba yarabashije kwitwara neza cyane. Ikindi cyamuvuzweho ni uko batangiye kumugeranya na Michael Jackson, ariko Miss Mutesi Jolly akavuga yuko ari ibintu byiza cyane kuba yabasa n'icyamamare mpuzamahanga ku rwego rw'isi, ko atari ikintu rwose cyakabaye kimutera kubabara. Mutesi Jolly yakomeje kugenda avuga umunsi ku wundi kugeza ubwo yaje no kwinjira mu bagize akanama nkemurampaka muri Miss Rwanda. Gusa ariko bakobwa benshi bagakunda gutangaza yuko ariwe watinya muri kano kanama kurenza abandi. Mutesi Jolly nawe atinya kuvuga yuko mu nguni nyinshi z'ubuzima yibasirwa, ariko isomo rikomeye ni uburyo abereka yuko nubwo waba urinde udashobora kumubuza gukomeza ubuzima bwe kandi neza cyane. Ikigezweho none ahangaha burimo kumuvugaho cyane ni uburyo yibasiwe biturutse ku ikanzu yajyanye mu itoranwa ry'abakobwa 20 babonye itike yo kujya mu mwiherero wa Miss Rwanda umwaka wa 2021. Iyi kanzu ye rero ikaba ikozwe mu buryo umugongo wose ndetse n'inda byashyizweho akenda kajya gusa n'umubiri w'umuntu, ku buryo benshi bagize ngo nta kindi kintu cyarengejweho kandi nyamara arakenda ahubwo gasa n'umubiri. Iyi kanzu Mutesi Jolly yari yambaye ikaba iteye nk'iyo Stella McCartney yakoreye umuhanzikazi Rihanna yarangiza akayambara mu birori bya Met Gala by'umwaka wa 2014. Mu butumwa butandukanye rero bwagiye bushyirwa ku mbuga nkoranyambaga cyane kuri Twitter, benshi bakaba baranenze Mutesi Jolly kubera ino kanzu, ariko abandi bavuga yuko rwose yari aberewe cyane. Bamwe baravuze bati ibintu byo kwigana ibyamare ku isi biri ku rwego ruhambaye, urabona bizavamo. Ati gusa ntabwo ari ukwendereza. Ubundi butumwa bwakurikiwe n'ubu ngubu hari nk'abagiye bavuga bati ntimukabatinye rero kuko nta kintu gisha kitazagaragara, nta n'igishwe kitazamenyekana. Abandi bavuze yuko bigoranye kugira umuntu anenga bitewe n'iyi kanzu yakozwe ikomoye ku muhanzikazi Rihanna hamwe n'uburyo Miss Mutesi Jolly yagiye yambaye. Undi yaravuze ati abantu bazavuga yuko batari gukwendereza cyane ariko babikore mu buryo butangaje. Uwitwa Don Rwanda nawe yavuze ko abantu badakwiriye kwiha Jolly kuko Rihanna atari wavumbuye ikanzu idozwe muri buriya buryo bwa mbere. Abandi rero bakomeje kugenda bavuga yuko ngiriya kanzu yari ibereye Rihanna cyane ngo kubera yuko isura isa no kunda he, mu gihe Mutesi Jolly atari ko bimeze. Ni mu gihe nyamara kari kunda Mutesi Jolly akenda bashyizeho kameze mu by'ukuri nk'umubiri w'umuntu. Kuri Miss Rwanda rero 2016 Mutesi Jolly amaso ya benshi ahora arekereje agamije kumujora, ku buryo akenshi ikintu cyose akoze cyangwa se avuze gituma ibiciro ry'imigani ku mbuga nkoranyambaga. Nyamara kuri we ubuzima bukabukomeza nta nkomyi kandi nta kintu na kimwe rwose bimutwaye. Iri ngiri rero rikaba mu by'ukuri n'isomo ryiza cyane buri muntu wese ashobora kuba yakwigira kuri uyu nyampinga. Mu mwaka wa 2017 ikamba ryaje kujya kuri Elsa Iradukunda, aho uyu nguyu yarasimbuye Miss Mutesi Jolly. Numwe mu bakobwa umuntu atatinya kuvuga yuko bagarutsweho gacya cyane mu itangazamakuru, cyane cyane noneho ku nkuru zisa naho ari mbi cyangwa se nanone mu nkuru zisa nkaho zitangaje. Urebye nta dega cyangwa se bidasanzwe byinshi byegeze bitangazwa kuri uyu mukobwa. Iradukunda Elsa akiri muri bootcamp yarazwiho kwigana bagenzi be cyane cyane mu ngendo, aho bahereye kuri iyi mibanire na bagenzi be hanyuma baramutora aba Miss Congeniality cyangwa se wabaniye neza abandi. Nyuma uyu Miss rero akaba yaranitaye cyane ku bikorwa byo gufasha hamwe n'ibikorerwa mu Rwanda bya Made in Rwanda nk'umushinga w'munini n'ubundi wari waratumye ahabwa rino kamba. Miss Elsa Iradukunda akaba yaraje gutangiza irushanwa ngarukamwaka ryo koga, rikaba ari irushanwa ryabaye mu rwego rwo gushishikariza abakobwa gukora siporo cyane cyane iyo koga. Elsa kandi yanatangije igisa n'umushinga afatanyije n'abandi bamusimbuye, hanyuma bakajya bavuza abantu amaso n'indwara y'ishaza. Akaba yaranemeye kuzishyurira abana bamwe bafite ubushobozi bukeya kuva aho bageze none kugeza barangije amashuri yabo. Nk'umuntu rero utavuzwe cyane ugereranyije na bagenzi be, ibi ngibi ni bimwe mu byo wavuga bisa n'ibyamuranze nka nyampinga.
Ikamba rya 2018 ryaje guhabwa Liliane Iradukunda rivuye kuri Iradukunda Elsa, maze Liliane ahita Miss Rwanda 2018. Iradukunda Liliane wari ufite imyaka 18 y'amavuko icyo gihe yatorewe kuba nyampinga uhiga abandi mu buranga ndetse n'ubuhanga. Yahawe ibihembo bikomeye biri imodoka nziza cyane ya Suzuki Belano ifite agaciro ka miliyoni zikabakaba 20 z'amafaranga y'u Rwanda. Mu bakobwa rero byavugwaga cyane yuko bahabwa amahirwe mu kwegukana rino kamba, Liliane Iradukunda ntabwo ryazaga hafi mu bavuzweho cyane ndetse na nubwo yarimo, kuko ikibuga cy'itangazamakuru cyari cyarihariwe cyane n'umunyana Shanita wari ushyigikiwe cyane na Rugagi ndetse n'umutoni wa se Anastasie wateje impaka kubera gutega moto yarangiza akavugwa cyane. Abakobwa bombi ari babiri ariko nabo bakaba baraje guhabwa andi makamba nyuma. Liliane Iradukunda yakoze ibikorwa bitandukanye, ariko mu mpera z'umwaka buri gihe gitoya cyane ngo atange ikamba nibwo yaje kugarukaho cyane mu itangazamakuru, aho yavuzwe mu nkuru zababaje abantu mu buryo butandukanye. Ino nkuru yadutse rero ni umubyeyi we watangaje ko atewe agahinda gakomeye no kuba umukobwa we kuva yaba nyampinga ngo atakimwikoza yewe atajya namusura. Mu gahinda kenshi mama Liliane Iradukunda yavugaga yuko icyo yifuza atari uko umwana wamuha amafaranga ahembwa, atari uko ngo bagendera mu modoka imwe cyangwa se ibindi, ahubwo ashaka yuko baganira hanyuma bagahuza urugwiro nk'umubyeyi n'umwana. Kuva ubwo rero impaka zabaye nyinshi, bamwe bakavuga yuko uyu mukobwa wabaye nyampinga w'u Rwanda 2018 yanze umubyeyi, abandi bo bakaba baravugaga yuko uriya mubyeyi ari we ufite amakosa. Gusa ariko cyagarukwagaho cyane nuko byerekanaga yuko Miss Iradukunda Liliane ubuzima bwe bw'ibanga bwari bumaze kwinjirwamo n'abanyarwanda. Icyo gihe rero nabwo Iradukunda Liliane yigeze yifuza kujya mu itangazamakuru ngo agire icyo avuga kuri kino kibazo. Ibibazo bya Liliane byabaye nk'ibihosha, ariko nyuma gatoya ibitangazamakuru bikomeza kugenda bisura nyina, aho nyina nawe yakomeje kugira byinshi akomeza gutangaza. Yaje gukora ikindi kiganiro cyanyujije ku rubuga rwa YouTube, aho yatutse umwana we Iradukunda Liliane. Iki kiganiro rero kikaba cyararangiye wumva kiganjemo amagambo yo gutukana, aho yibasiye bikomeye umukobwa yamenyaga yuko abana n'umukobwa we ndetse n'abategura Miss Rwanda. Nyuma ya kino kiganiro hongeye gushyirwa hanze ikindi kiganiro gifite iminota 10 cyahishuye ipfundo ry'ibibazo uyu mubyeyi afitanye n'umwana we. Ni mu kiganiro rero nyina wa Liliane yavuzeho amagambo benshi bavuze yuko ari ay'urwango, aho yavuze ati umwana wanjye natamamagara ngo nsabe imbabazi cika yamagura cikemo kabiri nta mbabazi nzamusaba. Ati ngiye nta mafaranga yabona ari nkeneye. Ati twanje kujya tuganira nkamubwira ni w'inkozi isoni. Ati kuki wurira indege ukongera ukagaruka, ni ukuvuga yuko ngiye ngwerekeje garagara nayo ku buryo nagukoze isoni. Muri kino kiganiro kirekire rero kiganjemo gusebya umukobwa we, uyu mubyeyi yaje no kugira hagera maze aravuga ati azagaruka amafaranga yarashize, atungu ntashobora no kujya mu ishuri. Ati yabuze n'ibihumbi 200 byo kwiyandikisha muri Akila, ataho bizagira imodoka yazayinyaramo kuko nta essence ifite. Umubyeyi wa Liliane Iradukunda rero yakomeje avuga byinshi cyane byiganjemo ibitutsi ndetse n'amagambo benshi baje kwemeza yuko ari ay'urwango. Uyu mubyeyi wavuganaga umujinya atega iminsi umukobwa we yageze naho mubwira yuko azahura n'ibibazo birenze ibyo yahuye nabyo, ngo ndetse akiri n'umukobwa Liliane akaba ataramurushaga ubwiza. Liliane muri bino bibazo akaba yarakomeje kwitonda cyane kugeza ubwo ariko yaje gutanga ikiganiro mu mwaka 2019, aho yari yatumiwe nka nyampinga ucyuye igihe, maze abazwa n'umwe mu bari bakurikira kiganiro niba koko yaranze nyina. Mu kwisobanura Liliane yavuze ko impamvu atigeze yifuza kumvikana mu itangazamakuru avuga ku kibazo cye n'umubyeyi we ari uko ari ibintu bikwiriye gukemukira mu muryango. Ati iki ntacyo nakivugaho kuko ndumva ari ikibazo cy'umuryango cyagakemukiye mu muryango aho kukivugira mu itangazamakuru. Umunyamakuru rero yahise amubwira yuko impamvu akwiriye kubisobanura agakuraho amazimwe ari uko na nyina yigeze kubivugaho. Liliane mu gusubiza yaravuze ati yego yarabivuze, ariko njye ntabwo nifuje kubivugaho kuko numva ari ikibazo cyo gukemukira mu muryango. Yakomeje amubaza niba baherukana, undi mu gusubiza avuga yuko byabaye mu gihe cya vuba. Ati yego turaherukana. Iradukunda nyuma byaje kumenyekana yuko atigeze arirwa n'umubyeyi wamwibarutse, aho byaje kumenyekana yuko yakuriye kwa nyirasenge. Ni nyuma rero yuko ababyeyi batandukanye akiri umwana. Ahanga kwa nyirasenge akaba yarahabanaga na musaza we. Nyirasenge wa Iradukunda Liliane yavuze yuko uyu mukobwa atigeze abana na nyina igihe kinini, ko batandukanye afite imyaka 5. Icyo gihe we na musaza we rero wari ufite imyaka 2 bakaba barahise batangira kurerwa na nyirasenge. Ubusanzwe umubyeyi wa Iradukunda Liliane ndetse na se akaba ngo yari asanzwe afite abana, ni ukuvuga yuko Iradukunda afite musaza umwe bahuje amaraso y'ababyeyi bombi. Uyu nyirasenge rero akaba yarafashe ubwo ababyeyi bari bamaze gutandukana, hanyuma mama wabo akahita barekera se nawe akagumana abandi bana yarabyaye kundi mugabo. Liliane Iradukunda ni umwe mu bakobwa bahawe ikamba rya Miss Rwanda wavuzweho byinshi bijyanye cyane n'ubuzima bwe bwite, gusa uburyo yabashije kubitsinda
hanyuma agakomeza ubuzima ndetse na gahunda ze neza cyane, ni ikimenyetso cy'uko uko waba uhangayitse kose bishoboka ko wava ahantu hakomeye cyane kandi ukima amatwi abakunenga cyangwa se abakunyega batazi ibyawe mu buzima bwawe, kandi ubuzima bwawe bugakomeza kugenda neza cyane. Ikamba rya 2019 ryaje guhabwa ni Mwiza Megane. Iri rushanwa rya 2019 nta gushidikanya ni rumwe mu marushanwa y'ubwiza yabaye mu Rwanda atazibagirana. Josiane Mwiseneza waje guhatanira ikamba marushanwa yatigishije imbuga nkoranyambaga kugeza ubwo buri muntu yibazaga ibiri kuba maze bikamuyobera. Josiane yavuzwe kurenza buri mukobwa wese muri no rushanwa, arakundwa, arashyigikirwa, ahantu hose Miss yari Josiane. Gusa ariko mu gihe rino rushanwa ryari rikomeje ku mbuga nkoranyambaga nk'ibisanzwe amagambo mabi ntabwo ajya abura. Benshi bakaba baranatangiye kubizanamo iby'amoko kugeza ubwo CNRG yasabye yuko abakora ibyo ngibyo bakurikiranwa. CNRG yanasabye yuko iryo terana amagambo ku mbuga nkoranyambaga rishingiye ku bikorwa bibi atari ikintu cyo kwihanganirwa. Yavuze ko kandi abahembera urwango rushingiye ku moko bitwaje ibikorwa byo gutoranya Miss Rwanda bose bagomba rwose gukurikiranwa. Josiane yaje gutorerwa kuba Miss Popularity cyangwa se Miss wakunzwe cyane kurenza abandi. Abo bose bari baramukundiye uburyo yatinyutse kandi akerekana yuko n'umwana uvuye mu cyaro ashobora kugera kure muri iriya rushanwa. Iri rushanwa rya 2019 rikaba ryaraje kwegukanwa na Mwiza Megane, aho icyo gihe ari watorewe kuba Miss w'u Rwanda. Megane nawe ni umwe mu baranzwe n'ibikorwa byo gufasha cyane, aho yaranzwe no kugaragara mu itangazamakuru gake cyane gashoboka. Hanyuma rero wagera ku nkuru zikomeye ukaba utapfa kumuvugaho n'imwe, kuko kugeza umunsi yahawe iri kamba kugeza ndetse n'umunsi yaritangiyeho yaranzwe n'ibikorwa byo gufasha, gusura abababaye ndetse n'abandi bafite ibibazo. Ibijyanye n'amadega cyangwa se ibikorwa bidasanzwe ntabwo Megane rwose byigeze bimuranga. Ikamba rya Miss Rwanda ry'umwaka wa 2020 cyangwa se Miss wa Vision ryaje guhabwa Nishimwe Naomi. Nishimwe Naomi akitabira irushanwa yavugishije benshi ubwo yarakiri kandagira mu majonjora yabagombaga guhagararira umujyi wa Kigali, yarangiza akabona pasi. Uyu mukobwa aserukiye umujyi wa Kigali, benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga bakibona amafoto ye bayakwirakwije ku mbuga nkoranyambaga, bamwe bavuga yuko ngo akwiriye kuba Miss Rwanda 2020. Abandi bararebaga bagasanga cyakoze ashobora kuba Miss wakunzwe cyane mu Rwanda, byibura agahabwa ikamba rya Miss Popularity. Byaje gutungurana rero ubwo Miss Naomi yambikagwa ikamba rya Miss Rwanda, aho yahawe iri kamba nyuma y'amasaha arenga 3 akanama nkemurampaka kaganira. Ni ibintu kandi byatunguranye ubwo atahabwaga ikamba rya Miss Popularity, mu gihe nyamara benshi bavugaga yuko nta wundi mukobwa wari warakunzwe cyangwa se waravuzwe cyane kumurenza. Kwambikwa ikamba rya Miss Rwanda kwa Nishimwe Naomi bamwe bavuze yuko hari ibyo gukemangwa cyane, ndetse ko kuba yaraje muri rino rushanwa ashyigikiwe n'umwe mu baterankunga bakomeye birushanwa biri mu byashyize igitutu kuri kino kigo hamwe n'abategura iriya rushanwa mu buryo bukomeye. Icyo ari cyo cyose Miss Rwanda 2020 yabaye Nishimwe Naomi. Nyuma yo kuba Miss rero inkuru zitandukanye zatangiye kumuvugwaho. Amanota ye yaje gusohoka, hanyuma uyu mukobwa wari ukirangiza amashuri yisumbuye amanota yavugisha benshi cyane, ubwo mu masomo ye hafi ya yose yaje abona icyiciro cya nyuma. Miss Nishimwe Naomi utararipfanye yemeye yuko ari amanota araye koko, ariko ko abantu bakwiriye kuyakira kandi bakamwakira nka nyampinga kuko yamaze guhabwa iri kamba azamarana igihe cy'umwaka. Ikindi kintu cyaje kuvuga cyane kuri Miss Nishimwe Naomi nuko nyuma y'igihe gito yamaze gutorwa yise atangaza yuko ibikorwa bye birimo n'umushinga we azabikora adafatanyije n'abasanzwe bategura igikorwa cya Miss Rwanda, banasanzwe bafatanya n'abakobwa batoye gushyira mu bikorwa ibishinga bahize. Mu itangazo ryashyizwe hanze n'uyu mukobwa rero akaba yaratangaje ko ibijyanye n'inshingano ze mu gihe afite ikamba azafatanya n'abategura irushanwa rya Miss Rwanda. Naomi kandi akaba yaranakomeje kugenda avugwa ndetse akagarukwaho cyane kubera itsinda ry'abamakenzi abarizwamo we n'abavandimwe be, aho bakunze kugaragara bamaze ibikorwa bitandukanye cyangwa se none babyina ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo byose bikari bimwe mu bintu bikunze gutuma agarukwaho cyane kandi akavugwa cyane mu itangazamakuru kugeza na none. Harabura rero igihe gitoya cyane ngo Miss uzasimbura Nishimwe Naomi abashe kumenyekana. Azava mu bakobwa 20 batoranyijwe tariki 6 z'uku kwezi kugira ngo abangaba bazajye muri bootcamp, hanyuma baturanywemo uzaba Miss Rwanda. Tuzaba duhari kugira ngo tubabwire inyungu za Miss Rwanda ndetse n'ibikorwa bitandukanye bizamuranga, byose ukabuza bisanga hano kuri Red Blue JD. Tugeze ku musozi wa kino kiganiro,
ariko mbere yo kugisoza reka tubanze tukwibarize tuti ese mu minsi wose twakubwiye hari inkuru idasanzwe yabavuzweho tutigeze tukubwira cyangwa tutabashije kumva? Muri aba minsi bose se wakunze nde kurenza abandi? Niye mpamvu yatumye umukunda? Turaza kwishimira kumva igitekerezo cyawe. Wakoze cyane kubana natwe, wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD tarazi? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.